Capital. Aho ubumenyi buhurira n'amahirwe. Izere Ejo Heza, twige, twubake. Easy Capital, subscribe today. Murakaza neza muri Diary Easy, ijambo ryawe ryahindura ubuzima. Uyu munsi turaganira ku ijambo ry'ingenzi mu buzima ryahindura ubuzima bwacu. Nkwibutse yuko iyi ni Easy Capital. Bahaye ikaze nanone mu kiganiro cyacu, bavandimwe. Uyu munsi ndagira ngo twibande ku ngingo ifite akamaro kanini mu buzima bwacu, mu muryango, ndetse murabizi yuko akazi cyangwa se umurimo ari cyo kintu gituma tubasha kubaho neza, twumva dutekanye. Udafite akazi cyangwa udafite icyo ukora, ntabwo ntekereza ko uba ubayeho neza. Uyu munsi dufite insanganyamatsiko igira iti: "Umunyabutabera akomeza kuba inyangamugayo nubwo ayobowe nabi." Muze kunyumva neza, ntihagire uwo ntera ibuye cyangwa se ngo antere ibuye. Twese tuzi neza ko akazi katugira abo turi bo, ariko kandi n'ubuyobozi tubonamo bugira uruhare mu buryo dukora. Ariko se twakora dute igihe dufite abayobozi badakora neza cyangwa badafite imikorere myiza cyangwa bafite imikorere mibi? Ibyo ubyitayeho cyane, ukora akazi kwa boss wawe, ntekereza yuko uba uri gutakaza byinshi muri ako kazi kandi n'icyubahiro cyawe gitakara. Ibyo dukwiriye kumenya: hari igihe usanga umuyobozi akoresha ububasha nabi, ashyira imbere amarangamutima aho gushyira imbere ukuri, ugasanga atubaha abayobora, cyangwa se akoresha akazi mu nyungu ze bwite aho kugira ngo gakorwe mu nyungu rusange, aho ushobora gusanga inyungu rusange ari iza boss. Ibi bishobora gutuma abakora muri ako kazi bivumbura. Ibi bishobora kuturambira rimwe na rimwe twebwe abakozi cyangwa se aho ukora, bigatera agahinda cyangwa bigatuma umuntu yumva uko bitakagombye kuba biri, yiyumva ashobora no kwiyirukana cyangwa se agakora ibidakwiriye mu kazi. Ikindi ushobora kumenya nkawe, inshingano z'umukozi w'umunyakuri ugomba kuba uzihagazeho, ariko umukozi w'umunyabutabera akwiye kwibuka ibi bikurikira. Niba ibintu utabyitayeho, nta kintu uba ukora, nta hantu uba uhagaze. Icya mbere, gukomeza inshingano neza, kuko akazi si impano y'umuyobozi gusa, ahubwo ni umwenda dufitiye Imana n'igihugu. Icya kabiri, kugira ikinyabupfura. Ikinyabupfura, nubwo abayobora bashobora kuba batubabaza, batatwubaha, mbese muri rusange twe tugomba kubakorera iki? Kuberera imbuto, tukabegera, tukababera urugero rwiza. Ikindi ushobora kumenya aho ngaho, ukinotinge cyane: guharanira ukuri. Guharanira ukuri aho kubona ikibi. Umukozi w'umunyakuri ashaka inzira nziza yo kubwira ukuri mu bwubahane cyangwa gushaka uko ibintu byakosoka. Ikindi ushobora kumenya aho ngaho, icyo bitumarira nyuma y'uko twitwaye gutyo: iyo dukomeje gukora dutyo, turinda isura yacu n'icyubahiro cyacu. Icya kabiri, twerekana ko imico mibi y'abandi idashobora guhindura, idashobora kumpindura, idashobora kugira icyo ihindura ku mico nari nsanzwe mfite. Icya gatatu, ufata twubaka ejo heza kandi tukaba urugero rwiza. Izo nizo ndangagaciro wakagombye kuba utekereza kugira ngo ejo hawe habe hameze neza. Tugana ku musozo mu kiganiro cyacu, bavandimwe, reka twibuke izi ndangagaciro. na kirazira z'umuntu ukora akazi katari ake, gakwiriye kubaha akazi kuko bimuhesha n'akandi aho ashobora kujya ejo bundi. Reka twibuke iri jambo ry'uyu munsi rero, aho ryavugaga ngo umunyabutabera akomeza kubaka, cyangwa se umunyabutabera akomeza kuba inyangamugayo nubwo ayobowe nabi. Ibi bidusaba gukomeza gukora neza, kwirinda imico mibi no kugaragaza ko ubunyangamugayo buruta byose. Icyo ngicyo ugomba kugishyira muri wowe, ukacyishyiramo uko byaba bimeze kose, ukaba inyangamugayo. Ijambo ry'umunsi dusoza, nkwibutsa ko iyi iracyari Easy Capital ukomeje gukurikira. Niba ubasha gukunda ibyo dukora, uduhe like and subscribe, ushyizeho na comment byaba byiza ku kintu dushobora kuzaganiraho ubutaha. Dusoza ijambo ryacu ry'umunsi, nubwo umuyobozi ashobora kunanirwa mu nshingano ze, icyo kintu cyumve. Ijambo rigufi ryo gusoza nshobora kukubwira: nubwo umuyobozi ashobora kunanirwa mu nshingano ze, akananirwa pe, nawe ukabibona, nubwo nta kibi ufite ushobora kongeraho, ntitugomba kugaragaza cyangwa ntitugomba kumunanira mu kumwereka urugero rubi, ahubwo tugomba kumwereka urugero rwiza. Icyo kimenye rwose, numva gishobora kugufasha kikakubera akabando k'iminsi. Reka nizere yuko turajya tubana mu ijambo ry'umunsi, ijambo ryawe Dayalizi, hanyuma dukomeze turyoherwe n'ibyiza byo kuri Easy Capital. Murakoze cyane kandi mugire ibihe byiza. Easy Capital. Aho ubumenyi buhurira n'amahirwe. Izere ejo heza, twige, twubake. Easy Capital, subscribe today.